impamvu byatugoye ni impamvu irenze imwe, ni impamvu yanjye ku giti cyanjye, ni impamvu ku bakiriya bacu, kuko urumva niba umuntu yaraje agatanga amafaranga ye akaba yizeye ko ikirori kizaba. Kuko jene nk'ubu ngubu mfite umuntu wa bookinze ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10, kandi ibwiriza ryo rivuga ko guhera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 mba ntakibasha gukoreramo hano ibirori. Mu minsi mike ishize nibwo banyiramahema akunda gukorerwamo ibirori nk'ubukwe n'ibindi bitandukanye batangiye guhabwa amabaruwa bamenyesha ko bagomba guhagarika ibikorwa byabo byo kwakira ibirori muri aya mahema. Muri ayo mabaruwa bari guhabwa n'umujyi wa Kigali avuga ko icyemezo cyafashwe hashingiwe ku iteka rya minisitiri rishyiraho amabwiriza ajyanye n'imitunganyirize y'imijyi n'imyubakire, ndetse no kugishushanya mbonera cy'umujyi wa Kigali no kuba banyiramahema badafite ibyangombwa bibemerera gushyiraho ayo mahema. Ni ibikorwa babwiwe ko bagomba kuba bavanyeho bitarenze tariki ya mbere z'ukwa 2023. Bamwe mu bari batunzwe no gukodesha aya mahema baravuga ko icyari icyemezo kije kibatunguye kuko ngo batabimenyeshejwe na mbere. Muterambere Venuste ni umuyobozi w'ihema rya Tropicana rikorera mu karere ka Kicukiro. Twabonye itangazo ry'umujyi wa Kigali riza ridutunguye, ritubwira yuko ngo tutemerewe ngo gukomeza gukorera bino bintu mu makaritsiye. Baduha amabwiriza yuko tugomba gukurikiza rino tangazo guhera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10. Ngo ni itangazo ryasohotse ry'umujyi wa Kigali. Icyo igikubiye mu nyamukuru nuko ngo badashaka amatete ari muri karitsiye. Gusa byaje bidutunguye, ntago turabyakira. Ni ibintu bavuga ko bizabagora, na cyane ko hari bamwe mu bakiriya bari baratanze amafaranga yabo mbere bitegura kuzakora ibirori mu mezi ari imbere ibizwi nka booking. So impamvu byatugoye ni impamvu irenze imwe, ni impamvu yanjye ku giti cyanjye, ni impamvu ku bakiriya bacu, kuko urumva niba umuntu yaraje agatanga amafaranga ye akaba yizeye ko ikirori kizaba. Kodene nk'ubu ngubu mfite umuntu wa bookinze ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10, kandi ibwiriza ryo rivuga ko guhera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 mba ntakibasha gukoreramo hano ibirori. Urumva rero ngo kwa 10 n'ukwa 11 n'abo kwa 12 ni ibintu bigoye kugira ngo uvuge ngo uzabasubiza amafaranga yabo, bashobora no kutabyumva ko nabo ntahandi hano bazabona biyakirira kandi bari barabirangije kera. Nanjye narayakoresheje ntayo mfite. Aba bakora ubucuruzi bwo gukodesha habera ibirori bifashishije amahema baravuga ko bigiye kubatera igihombo haba mu buryo bw'amafaranga, ariko nanone utaretse kubateranya n'abakiriya babo bagasaba ko ubuyobozi bwa reka bakabanza kurangizanya n'abatanze amafaranga mbere, cyangwa niba hari ibyo bakosora bakabikoranya. Maze imyaka 5 nkora uyu mushinga, urumva narimaze igihe kinini, rero ntabwo ubu ngubu aribwo ibi bintu byabigaragaye ko ari akavuyo. Bibaye ari urusaku batubwira icyo gukora tugashyiramo sande profa tugakora ibishoboka byose urusaku ntirusohoke, ariko ikibazo ntabwo bagaragaza ko ari urusaku, bagaragaza ko batabishaka. Kuko nk'iyo urebye abantu dufite business imwe muri ikaritsiye bose bahawe rino tangazo, ntabwo tuzi rero ikigenderewe, ntabwo tuzi niba kwakira ibirori bitakemewe. Iri tangazo ryaje ejo, urumva ntabwo biramara igihe gihombo kirimo ndetse kitanoroshye, haba kuri twebwe, haba kuba byaduteranya n'abakiriya. Mu by'ukuri icyo twifuza twebwe, aba bantu twakoranye amasezerano twasinyanye kontara bakabanza bakarangizanya kontara natwe, twarangiza gutangira uriya mwaka wenda bikaba aribwo izo mpinduka ziba, cyangwa se bakatubwira ibyo twongera ariko akazi kagakomeza. Aganira n'ikinyamakuru Igihe, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro Bwana Mutsinza Ntwane yavuze ko abasabwe guhagarika ibyo bikorwa ari abadafite ibyangombwa bemerera gushyiraho ayo mahema. Gusa kimwe mu biri kwibazwa ni uburyo ubuyobozi ari bwo bukibona ko aya mahema ateje ikibazo, hakibazwa uzabazwa igihombo mu gihe uyu mwanzuro urabo maze gushyirwa mu bikorwa, utibagiwe na bamwe mu bageni bashobora kuzabura aho bakorera ibirori kubera ko aho bari bizeye baranishyuye hagiye gufungwa. Savio Kwizera TV1.